ndashaka kuvuga ahantu nkahane dukwiriye ubuzima busesekaye cyangwa se igikombe gitemba. Aha mbere ni mu gakiza. Agakiza kuzuye gakiza ibintu bine. Gakiza ibyaha, gakiza indwara, gakiza ibikomere, kagakiza n'imivumo. Abantu benshi bakiriye agakiza kugira ngo baba barigwe ibyaha gusa, ibindi bice nta kirakogwamo. Hanyuma Abayahudi iyo bavuze agakiza baba bavuze mu bice bitatu: umwuka, ubugingo n'umubiri. Nico kimwe na Shalom. Shalom iwabo iyo bavuze amahoro si nk'aya mahoro yacu tuvuga hano, oya. Baba bavuze kubanye neza n'Imana, kw'amarangamutima yawe adakomeretse kandi ubwenge bukora neza, ufite n'amahitamo meza, hanyuma no mu mubiri ufite ibihagije. Nibyo bita agakiza iwabo. Yesu akwiye kuba umwami w'uburyo ukoresha amafaranga yawe n'umutungo wawe. Yesu akwiye kuba umwami w'ubuzima bwo mu mutwe n'imitekerereze yawe. Yesu akwiye kuba umwami w'uburyo ukontorora umujinya wawe. Yesu akwiye kuba umwami w'uburyo uhitamo inshuti. Yesu akwiye kuba umwami w'ejo hazaza, kuko abantu benshi harabahangayikishije. Yesu akwiye kuba umwami w'umuryango wawe. Yesu akwiye kuba umwami w'uburyo uramya Imana no gukorera Imana kwawe. Hari abantu baza mu rusengero ari nk'ubuhungiro. Hari abantu mperuka kwigisha mbona umuntu usinziriye umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri nigisha asinziriye, no ku munsi wa gatatu. Baza pasiteri, uriya muntu afite ikihe kibazo? Ambwa turiya twamuhaye uruhusha rwo gusinzira. Umugore we ni isasu. Ahantu honyine ashobora kuryama agasinzira ni mu rusengero. Twaramurese rwose kuko tuzi ikibazo cye, wajya asinzira mu rusengero. Ntabwo abantu bose baje hano baje gukizwa, hari n'impunzi dufitemo hano. Twebwe mumbwize ukuri, mubona ibintu byaratumariye iki? Ntibyatwigishije kuvuga neza? Ntibyatumye tujya ngo duhage byibuze? Ibi bintu tumaze mu imyaka byatumariye? Mubona agakiza karatumariye? Ntibyatumye dukundana? Abantu batuzaniye iyobokamana batubesha Imana, natwe tubabesha ko tuyakire bibe kimwe kwa kimwe. Ibyago wagira mu buzima nuko Imana yava mu ruhande rwawe, kandi umugisha wagira nuko Imana yari kumwe nawe. Iyo umuntu yasizwe akabona Goliyati, akabona intare, akabona idubu, ahita abona ubuhamya bw'ejo hazaza, ahita abona indi ntera Imana igiye kumuzamuramo. Ikintu twazize ni ukudasigwa gusa. Iyo wasizwe amaso arahinduka. Bibiliya iravuga ngo uburetwa buzamagwa no gusigwa. Ubutumwa afite burareba abantu bakijijwe bonyine. Abantu bari hano batarakizwa nta butumwa mbafitiye. Cyakora nshobora kubagira inama. Ikintu wakora mu buzima ukazarinda upfa uticuza ni ukwakira Yesu. Impano nziza waha Imana ni ukuyiha umutima wawe. Rero ndasaba umuntu uri hano utarakira agakiza, ndaza kuguha amahirwe ninsoza kwigisha kugira ngo wakire Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe. Cyaba ari icyemezo cyiza wafashe, kandi gukizwa ni nonaho, apanejo ni nonaho, kuko ejo ntabwo ari ahawe. Rero umuntu uri hano utarakira agakiza, baba bakuraritse, waba umaze igihe hano, ndakwingingira gukizwa. Nakijwe mfite imyaka icumi, imyaka cumi n'itatu bantangaho kimwe mu icumi, mpita nimuka iwacu njya kubana n'abamisiyoneri, n'ubu sindasubira mu rugo. Ikintu nababwira, ikintu numva ntigeze nicuza mu myaka mirongo itatu n'irindwi maze mu rusengero, nuko nakijijwe. N'ubu wampitishamo nakongera guhitamo Yesu. Buri munsi arangyohera, numva ari byiza kubana nawe, ubihisemo wabugize neza. Undi muntu wa kabiri nawe ntafitiye ubutumwa ariko nibaza ko ari ingenzi kumuha inama, ni umuntu yaguye. Umuntu yigeze gusogongera akamenya uko Yesu agira neza, hanyuma akagwa akabivamo, ndabizi ko afite umutima uhagaze. Biranamubabaza.
uyu munsi nagira nkubwire ko Imana yanga ibyo wakoze ariko birashaka gukunda. Uramutse wakiriye Kristo ukiyunga nawe, niba wibuka umugani w'umwana w'ikirara, Bibiliya avuga ngo yisubiyemo, aravuga ngo nta mpamvu yo gusangira n'ingurube, ngiye gusubira kwa data. Nubwo atampa kuba umwana nkaba umugaragu, byibuze nkaba nukonjya, byaba bihagije. Ariko ntabwo ariko byagenze, se yamurebye akiri kure, araza amugwa ku bitugu, ararira, ategeka ko bamwambura ubushwambagara, bamwambika imyenda myiza. Bibiliya avuga ngo adekarara ko yongeye gusubira mu rugo nk'umwana, apana nk'umugaragu. Data yakwakira, yakubabarira, uramutse ugize umutima wo kwisubiramo. Hanyuma rero nagira ngo duganire na babandi navuze bakijijwe. Zaburi 23 umurongo wa 5, Zaburi 23 umurongo wa 5, nabwo turaza gusoma kuri B. Zaburi 23 umurongo wa 5 kuri B aravuga ngo unsize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Amen. Niho mwabonye Zaburi 23 umurongo wa 5, unsize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Tugiye kuganira kubaho ubuzima burimo umusesekara, cyangwa se kugira igikombe cyuzuye kugeza ubwo gitemba. Kubaho ubuzima busesekaye, igikombe cyanjye kirasesekara. Iyo bavuze gusesekara, ni ibintu byuzuye bikageza igihe biseseka inyuma. Abakatolika babyita gusenderezwa, twebwe tubyita kuzura Umwuka Wera. Twifuza abakristo dukwiye kubaho ubuzima burimo umusesekara. Umva, iyo bituzuye biba bigoranye, ni byiza ariko biba bituzuye neza. Dukwiye kugira igikombe cyuzuye amavuta kigatemba, cyangwa se Imana yifuza ko tubaho ubuzima burimo umusesekara. Dawidi ni umuhamya w'ibi ngibi mvuze. Urebye aho yatangiriye n'ubuzima yabayeho, ni umuhamya, kandi ni nawe mwanditsi w'Izaburi. Ibyo yavuga byari ubuzima bwe. Iyo umuntu avuga ubuzima bwe rero, ushaka wamutega amatwi kuko abavuga ibyamubayeho. Dawidi yaravuze ngo yansize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kiraseseka. Ndaza gusoza wumvise icyo nshaka kuvuga, ndabizi neza. Aya mavuta yakoraga ibintu byinshi, reka mvugemo bike. Yimika abami, abatambyi n'abahanuzi. Ikindi ni amavuta yinjiza amadevize, ni nk'ikawa yacu cyangwa icyayi iwabo muri Isirayeli. Hanyuma ikindi ni amavuta akiza indwara. Muri Yakobo baravuga ngo umuntu narwara atumeho abakuru b'itorero bamusengere bamusize amavuta. Ikindi aya mavuta n'abagwayi ba diyabete barayajya akabaha ubuzima, nta kibazo atera. Hanyuma ikindi yomora ibikomere, kuko baba mu butayu burimo amabuye bahora bakomereka. Uri mu rugendo wese aba afite agacupa k'amavuta, abazi ko nakomereka ayasiga hakomeretse agahita hakira. Nugira amahirwe yo kubona amavuta yerayo ari pire, uzayasiga ahantu hakomeretse, ndabizi kuzakira. Ni amavuta nyine yomora ibikomere. Subira inyuma ho gatoya. Iyo umuntu akijijwe ahinduka umwami n'umutambyi mu bwami bw'Imana. Iyo usizwe uhinduka umwami n'umutambyi mu bwami bw'Imana. Hanyuma iminsi yose umuntu amara mu isi abafasha igihe mu ntambara, amavuta aratwomora. Hari igihe tuza hano dufite ibikomere by'ibyo twahuye nabyo higiriya, twaza mu rusengero Imana ikomora ibikomere byacu. Yesaya 61 haravuga ngo yaje kuvura imvune z'umutima no gutangaza umwaka w'imbabazi. Yesu ntakiza ibyaha gusa, akiza n'umutima ukomeretse. Ntabwo nshaka kuvuga ku bikomere uyu munsi, ndabizi ko abenshi bahuye nabyo mu buryo bumwe cyangwa mu bundi, haba mu muryango, haba muri sosiyete, cyangwa mu byaremwe, cyangwa se ibidukikije.
uyu munsi nashaka kuvuga ku gikombe cyuzuye kigasesekara cyangwa kubaho ubuzima burimo umusesekara. Ndashaka kuvuga ahantu nkane dukwiriye ubuzima busesekaye cyangwa se igikombe gitemba. Ahambere ni mu gakiza. Agakiza kuzuye gakiza ibintu bine. Gakiza ibyaha, gakiza indwara, gakiza ibikomere, kagakiza n'imivumo. Abantu benshi bakiriye agakiza kugira ngo bababarirwe ibyaha gusa, ibindi bice nta kirakogwamo. Hanyuma Abayahudi iyo bavuze agakiza baba bavuze mu bice bitatu: umwuka, ubugingo n'umubiri. Nico kimwe na Shalom. Shalom iwabo iyo bavuze amahoro si nk'aya amahoro yacu tuvuga hano, oya. Baba bavuze kubanye neza n'Imana, kwamaranga mutima yawe adakomeretse kandi ubwenge bukora neza, ufite n'amahitamo meza, hanyuma no mu mubiri ufite ibihagije. Nibyo bita agakiza iwabo. Kuba twarakijijwe, gukizwa no gutsindishirizwa nta ruhare rwacu rurimo, n'ubuntu Imana itugirira. Icyo dukora gusa ni ukwakira ubwo buntu Imana yatugiriye. Ariko gukizwa ntabwo bigarukira ku gutsindishirizwa gusa. Pawulo yatangiye avuga ngo nshaka gukora icyiza, ikibi kikantanga imbere, ikibi nanga kikaba ari cyo nkora. Uko yakomeje gutera intambwe mu gakiza, yaravuze ngo singe ukiriho ni kisaba muri njye, napfanye nawe nzukana nawe. Yigeze kuvuga ku mirimo 16 ya kamere, ariko hepfo uko yakomeje gutera intambwe mu gakiza avuga n'imbuto z'umwuka. Hanyuma amaze guhishurirwa Kristo cyane, yaravuze ngo ndamarana kugira ngo mfate icyatumye mfatwa na Kristo Yesu. Sinzaruhuka ntageze ku mpera y'umuhamagaro wanjye. Kandi kubw'ibyo nahishuriwe, ibindi byose mbifata nk'ibidafite icyo bivuze. Iyo urebye iby'isi umwanya bifite mu mitima yacu, uhita ubona ko agakiza kacu katuzuye. Ntabwo twasobanukiwe agakiza icyo bivuze. Abisirayeli bari mu bunyage, Imana yarababwiye ngo nzabagarura mu gihugu, kuri bo byangana n'agakiza. Hanyuma n'inzitiro zanyu zizitwa agakiza. Hari igihe umuntu atangira, niba mwarasomye agatabo k'umutima w'umuntu, atangira inyamaswa zihunga, akatangira kubana n'Imana, ariko hari ubwo ubutatu bugera igihe bukaza mu mutima we n'urukundo rw'Imana rukamuzenguruka. Aho hantu ugeze hari abandi baharenze kure. Abantu benshi bakiriye agakiza kugira ngo bababarirwe ibyaha, ariko ntibakiriye Yesu nk'umwami w'ubuzima bwabo. Hari ibyo twita ibyumba by'umwijima, ahantu umuntu aba afite Yesu atarigarurira kandi yarakijijwe. Yesu akwiye kuba umwami w'uburyo ukoresha amafaranga yawe n'umutungo wawe. Yesu akwiye kuba umwami w'ubuzima bwo mu mutwe n'imitekerereze yawe. Yesu akwiye kuba umwami w'uburyo ukontorora umujinya wawe. Yesu akwiye kuba umwami w'uburyo uhitamo inshuti. Yesu akwiye kuba umwami w'ejo hazaza, kuko abantu benshi harabahangayikishije. Yesu akwiye kuba umwami w'umuryango wawe. Yesu akwiye kuba umwami w'uburyo uramya Imana no gukorera Imana kwawe. Hari abantu baza mu rusengero ari nk'ubuhungiro, akiyumva neza gusa ari mu rusengero, tukagira ngo akunda Imana, kumbe hariya nyine biba bimeze nabi. Hari abantu mperuka kwigisha, mbona umuntu usinziriye umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri nigisha asinziriye, no ku munsi wa gatatu. Baza pasiteri, uriya muntu afite ikihe kibazo? Ambwa turiye twamuhaye uruhusha rwo gusinzira. Umugore we ni isasu, ahantu honyine ashobora kuryama agasinzira ni mu rusengero. Twaramurese rwose kuko tuzi ikibazo cye, wajya asinzira mu rusengero. Ntabwo abantu bose baje hano baje gukizwa, hari n'impunzi dufitemo hano bahungiye mu rusengero kuko iwabo bimeze nabi. Yesu akwiye kuba umwami wa buri gice cy'umubiri wawe, ingingo zawe n'uburyo zikora. Hari igihe umuntu avuga atumva ngewe ururimi rwarananiye, akagera igihe akiyakira cyangwa se akatwemeza ko ari umunyamujinya, ariko ameze aho hantu naho Yesu yahakora. Umunsi agakiza kavuye mu gice cy'imbere cy'umwuka kakagera mu gice cy'ubugingo, hari ibintu bizajya ku murongo.
Bibiliya tubwiye ngo yansize amavuta mu mutwe igikombe cyanjye kirasesekara. Hari abantu bageze kure mu gakiza bafite umubano ukomeye n'Imana bitewe n'imibanire bagirana nayo. Abisirayeli nkunda ubuzima babaho n'abadakijijwe abari muri Judaisme ni imfura kuturusha, kubera ko ibintu byose Bibiliya ivuga byose barabikwereka ku butaka. Iyo bavuze ngo Isirayeli uzajya uhage, bahinga ku buso bungana na 30%, ahandi hose ni ubutayu, ariko barajya bagahaga bagasagurira Uburayi na Amerika. Twebwe ubutaka bwacu buratukura kandi dusenga, tugusha imvura amezi 9 ntiduhaze cyane, bo bambara umwaka wose, mu mwaka imvura igwa ukwezi kumwe, ariko barahaza kuko Imana yabavuzeho ngo bazajya bahaga. Iyo bavuze ngo Isirayeli imiryango izahora ikinguye ku manywa na nijoro, bakira ba mukerarugendo 3.5 million buri mwaka. Imiryango ihora ikinguye ku butaka, mu kirere no mu mazi, niko Imana yavuze. Iyo bavuze ngo Isirayeli uzaba umutwe ntuzaba umurizo, n'abambere mu gisirikare, n'abambere mu butasi, n'abambere mu buhinzi, n'abambere mu ikoranabuhanga, na Amerika ibyigeraho 65% bikorwa n'Abayahudi, nibo batwaye ibikombe bya Prix Nobel 65%. Twebwe mumbwize ukuri, mubona ibintu byaratumariye iki? Ntibyatwigishije kuvuga neza, ntibyatumye tugira ngo duhage byibuze? Ibi bintu tumaze mu imyaka byatumariye iki? Mubona agakiza karatumariye? Ntibyatumye dukundana? Abantu batuzaniye iyobokamana batubesha Imana, natwe tubabesha ko tuyakire biyo kimwe kwa kimwe. Nta kintu byamaze. Iyo urebye uko ijambo ry'Imana rivuga, ukareba n'ubuzima tubaho, ubona ari iki bihabanye. Tubizi mu mutwe no mu mpapuro, tuzi kubyigisha no kubiririmba, ariko ntibisa n'ubuzima tubaho bwa buri munsi. Kubera iki? Igikombe ntabwo kigeze cyuzura giseseka. Dukwiye agakiza bitari njyewe mu myaka, muri iyo myaka navuze nkizwa, iyo wabonaga umurokore, wabaga ubonye umuntu wasiga mu rugo, wasigira boutique yawe ukagenda, ukabubonye umuntu wo kwizerwa. None ubu bari hanze baravuga ngo hagukoresha umurokore nakoresha utari we. Kubera iki? Agakiza ntikagifite igisobanuro, kuko abantu b'Imana ntibakigira imbuto zijyanye n'agakiza. Yansize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kiruzura kiraseseka. Ibaze guturana n'abantu nk'imyaka nk'ibiri bataze kukijijwe, ukigana n'abantu mu ishuri ntibazamenye kukijijwe, ukaba mu itsinda ry'abandi bantu hamwe wirigwa ntibazamenye kuri mwene data, ni kubera ko igikombe nyine ntabwo cyuzuye, ntabwo casesekaye. Hanyuma aha kabiri dukeneye igikombe gisesekara ni umwuka wera. Umwuka wera iyo yinjiye mu mutima akora umurimo wo kuguhindura wowe, ariko bikagera igihe bikuzura bigasesekara. Muri bukiyerekwa rya Ezekiyeli yabonye amazi agera mu bugombambari, akazamuka mu mavi, akazamuka mu rukenyerero, agahinduka umugezi wambukwa n'uzi koga gusa. Hari abantu bitunga ibintu bigera mu bugombambari kandi banyuzwe, bumva bageze iyo bajya kuko nta bindi bazi. Hari n'abafite ibigera mu mavi nabwo baranyuzwe, bumva bameze neza. Hari n'abafite ibigeze ibyahindutse umugezi wakwambukwa n'uwo. Ba Petero barakijijwe buzura umwuka wera, umwuka wera ava imbere muri bo agera ku myenda, wakora ku myenda yabo ugakira ubugwayi. Mbibutse ko iyo hari imyenda ikiza hariho n'iyica. Hano hanze mu mujyi hari abantu bambaye imyenda yica pe, kuko barabazi ko intege nke z'abagabo ari amaso, bagerageje kwambara iyica. No mu rusengero basigaye bayizana, si hano mwebwe mumeze neza n'ahandi. Ariko icyo nagira ngo mbabwire ko umwuka wari yavuye mu mutima agera igihe agerana ku myenda yabo. Samweli yarakijijwe yuzura umwuka wera n'umusozi atuyeho ubakonekta. Igihe Dawidi yamuhungiraho, Sauli akohereza ingabo zo kumufata,
bageze aho umusozi utangirira bafatwa n'umwuka bavuga mu ndimi. Bigera igihe n'abandi bohereje nabo bavuga mu ndimi, Sawuli ahagurukana n'abamurinda aza kwifatira Dawidi, nawe ageze hahandi umwuka aramufata. Umwuka aramufata we ahanura yambaye ubusa. Baravuga ngo Sawuli nawe yari umuhanuzi. Nuko yageze ku musozi uriho umwuka w'Imana. Ari giye winjira mu nzu y'umurokore, kwibaza iyi nzu bayinyweramo inzoga. Iyi nzu yabaye iki? Hari ahantu naraye nijoro ndota ndi mu gishanga, mu gisiyogoro nk'ikingurube. Kandi bari abakozi b'Imana pe. Noneho mu gitondo ndavuga ni mu mbwiza ukuri, igisiyogoro cyageze hano gite? Ko mukijijwe mukorera Imana, gute muba mu mwanda ungana gutya? Mugabo arambwiye ati umva nkubwiza ukuri, rwose ndasambana. Naciye umugore wanjye inyuma, ryamana n'umukozi muri iyi nzu, niyo mpamvu wabonye igisiyogoro. No mu rusengero araho winjira ukumva nta buntu bw'Imana buhaheruka, ugasanga gusa disipurine nziza n'imihango n'ibintu uko bikurikirana, ariko ku rusengero nta mwuka wera urubaho. Ahantu hasengerwa n'adasengerwa ntabwo bisa. Nagiraga mama w'umunyamasengesho cyane, hanyuma rimwe Imana iramubwira ngo ejo ntuzagira ahantu ujya, hazaza umuntu kugusura. Kumva uwo muntu yaje yari umurozi. Usanga mama n'umunyamasengesho arasenga asenze, abadayimoni nyine bamumerera nabi. Aravuga ati nkugiriye inama, akira Yesu. Aravuga ati ntabwo namwakira abakurambere banyica. Aragenda. Icyo nakuyemo ni kimwe, nuko mama yari umurinzi w'urugo. Ari ibintu bizakwinjirana kuko udasenga utagira umwuka w'Imana. Ni gute ugira umukozi w'umuhungu n'umukobwa bagasigara basambana ukazamara amezi atandatu nta n'inzozi uraro? Ni gute umugabo wawe waguca inyuma cyangwa ugacinya umugabo wawe, mwene data mubana mu rugo akazamara umwaka nta n'inzozi arabona? Ni gute tuba mu rusengero tukaririmbana n'abanywa inzoga n'abakuyemo inda? Gute se? Muri 86 nkizwe nabonye aho korali ririmba, ahantu hose hari umudayimoni mu rusengero akavuza induru. Nabonye abantu baza mu mbuga y'urusengero bafite abademoni bakabakubita hasi. None ubu byaroroshe, byaroroshe. Abo bantu bose mvuze bibera mu rusengero kandi ntacyo bitwaye. Dukeneye igikombe cyuzuye isesekara, dukeneye ko umwuka w'Imana atugarukaho. Mbabwize ukuri, impamvu mwigira ibyo nuko mwaje musanga tumeze nabi, ariko mwe mugumaho gusa. Nzi ko Imana yasezeranye ko izagarura ububyutse mu itorero. Ubundi uko byatangiye niko bizasoza. Imbaraga yasutse itorero rivuka ku munsi wa Pentecote nizi zasuka ngo zeze umugeni acure itorero. Ndabizi neza bishobora kuzaba mpari cyangwa ntakihari, ariko ndabizi ko itorero Imana izarigarukaho, tuzongera tugira ibihe byiza. Ahantu hari umwuka w'Imana ibyaha birahunga, ntabwo bivogera, ntabwo bizi uko byakabaye. Hari igihe igikombe kizuzura iseseka. Ndabizi neza ko itorero yari byaje amaraso ku musaraba. Imishinga yanyu muyishoramo amafaranga, nyiri uwo mushinga yawushoyemo amaraso. Ibyajya bikurikiranira hafi. Ndabizi neza. Yohana mu gice cya mbere yabonye agendera hagati y'ibitereko by'amatabaza yongeramo amavuta, abikurikiranira hafi. Itorero ryaramuvunye, ibyaryo abikurikiranira hafi. Dukeneye umwuka yuzuye, igikombe kikuzura kigasesekara. Amen. Hanyuma ahandi hantu dukeneye igikombe gisesekara ni mu kugira umugisha. Umugisha iyo tuvuze umugisha, umugisha mutandukanye n'ubutunzi. Imana yabwiye Aburahamu ngo nzaguha umugisha kandi nzaguhindura umugisha. Itorero rya mbere bari barahawe umugisha, ariko barahindutse umugisha imbere muri bo. Imana nta na kimwe yatwimye, ahubwo twabuze abantu bahindutse umugisha. Reka mbahe imibare. Isi
ubutunzi bwose bwo mwisi bufitwe n'abantu 56 mu maboko 56. Muri 2050 bazaba bari munsi y'icumi. Bisobanuye ngo Imana yatanze ibihagije gusaranganya byaratunaniye kuko tutemeye kuba umugisha. Itoro rya mbere nta na kimwe ba nta mukene yababagamo, buri muntu wese yaraza agahabwa icyo akenye. Ariko kuko dusengana n'abantu batahindutse umugisha, ntabwo bashobora kugira icyo bamarira abandi. Umunsi umwe nari ndi mu rusengero, mpagurutse abantu bakumbuye kurya inyama. Bona abantu 17 batazi uko inyama zimeze, kandi hari kuri bonani. Ndavuga rero aba bantu ntabwo nabura isengesho ryo kubasengera, reka tubagaburire. Uwo munsi nyine twabahaye ifunguro ry'uwo munsi. Icyambabaje muri byo ni uko bamwe bahagurutse mu makorale y'abantu bacuruza Dubai no mu Bushinwa, ku meza yabo haba hari inyama z'amoko nk'atatu buri munsi, aririmbana n'umuntu atazi uko inyama zimeze. Wazihanganye ugateka neza, ugahamagara umwe muri abo akicara iwawe mu ntebe ukamugaburira ko waba ukoreye umugisha koko. Ibyo bintu uko byoroshe umugisha Imana yaguhaye ugatembera ku bandi. Kuza umuntu musengana ahorana igitenge kimwe, wazafashe muri ya myenda yawe myinshi, uwo mugisha ugatembera ku bandi. Imana yatanze ibihagije gusaranganya, nibyo byatunaniye kuko ntabwo dufite umutima wagutse ukwigwamo abandi. Ariko njyewe ndanabyumva, umuntu yakuze afite utuyenzi tw'iwabo n'agasekuro kabo n'imyugariro yabo, iyo individualisme no musengera irakomeza. Yansize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Yesu yaravuze ayo mavuta akwiye gutembera. Yavuze ngo nari nshonje, nari umushyitsi, nari nambaye ubusa, nari mfunzwe, nari nyotewe. Hari abantu bageze ku rwego rwo gutembesha amavuta batagifasha umuntu umwe, afata amafaranga menshi akayatwara muri Minisiteri y'Ubuzima kuko aribo bita ku barwayi, akavuga ngo ngewe muzabamfashirize, ntibazigire banamumenya. None niba warananiwe gufasha umuntu umwe, mwene so mwabatijwe mu mubatizo umwe, musangira igaburo ryera, muririmbana muri korali, niba utarafasha umuntu mukorana umurimo w'Imana, uzafasha igihugu ryari? Kwari abandi bageze ku rwego amavuta yabo atemba akagera ku bihugu. Imana izakwizera ryari mu gihe wananiwe kuba uwo kwizerwa kuri biki? Yansize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Mu ijuru hari igihe baguha nk'ibitenge bibiri bagahita bakohereza umuntu wo kugusaba kugira ngo barebe kuri uwo kwizerwa. Ntabwo bapfa gutembesha umugezi gutyo gusa, babanza kureba niba uwo muntu ari uwo kwizerwa, ugahita utangira gushyiramo imaro ukavuga ngo urumva ngo ntabwo byavamo, ngo hanyuma ugashyiramo imibare. Sawa, mu ijuru bakavuga ati mufunge, ntabwo ari uwo kwizerwa, azahora ahabwa adafite icyo gutanga. Kubera ko niba utari uwo kwizerwa ku dufaranga dukeye n'imyambaro n'ibyo kurya, ubwo waguha ibirenze ibyo bizagenda bite? Nagiye mbona abantu bahawe umugisha ufatika, hanyuma agahita yitukuza ari umugabo atari n'umukongomani kabisa. Ukabona nyine mu ntoki harimo kontake na telefone, afite iseseme, ukabona rwose yarazamuye ibiciro ngo afite iki se mwakabyara? Afite iki yes nacu n'igihugu kirakenye, n'igihugu bacu kirakenye, wowe ufite iki? Umunsi umwe nari ndi muri Katare, hanyuma barambwira ngo ni igihugu kitagira umukene n'umwe, n'abasilamu 99% n'ibice 9% nta mukristo nahabonye. Hanyuma ndababaza mwabigenje mute ngo mube mufite igihugu kitagira umukene n'umwe? Baravuze ngo twebwe ngo twafashe amahame meza ya Bibiliya abakristo banze gukoresha, hanyuma turayakoresha kandi Imana iduha umugisha. None twebwe tubizi kubiririmba no kubyigisha gusa. Reka mbabwize ukuri, umugisha ntuzigera uza, ntabwo uzigera uza mu gihe tutize gushyira muri mu buzima bwacu amahame y'ijambo ry'Imana. Gutanga bizana umugisha kuruta. Wahita umbwira ngo itorero rya mbere bari bake, ntabwo ari byo.
umunsi umwe gusa Petero abwirije 300. Mu minsi ikurikiyeho abwiriza 500. Ibihumbi hafi 10 byakijijwe mu mezi makeya, bose babaga hamwe bagasangira ibyabo, umuntu wese agahabwa icyo akenye. Kubera iki? Bari bafite umutima wagutse, barahindutse umugisha. Icyama tukabera umugisha abana. Iyo bavuze kuba umugisha, ntubibare mu bifadika. Ni igikorwa Imana ikora imbere muri wewe, ukagira umutima wagutse ukwigwamo abana. Yabesi yaravuze ngo icyama ukama umugisha, ukagura imbago zanjye, ukandinda ibyago ntibimbabaze, kuko yamenye icyo akwiriye gusaba. Bibiliya ivuga ngo Imana imuha ibyo yasabye byose. Ana asaba Imana umwana, yaravuze ngo numumpa nzamukugarurira abuwawe iteka ryose. Abasubije icyifuzo cy'Imana. Imana ari ikeneye umutambyi, Ana nawe akeneye umwana, aravuga ati nta mpamvu yo kumumwima. Hanjye wowe wabiguha wabimaze, ushobora guhazira ryawe n'ubwibone bwawe, ariko niba ari byo gukora mu bwami bw'Imana ntabwo ushobora kubikwima. Kubera ko umurimbyi arimbye ngo mbe umugende ujyana amazi. Hanyuma iyo tuvuze kuba umugisha, ntabwo ari ukuba umugisha mu rusengero gusa. Imana ifite inyota y'abasore bajya mu gisirikare bakazaba abajenerale bavuga mu ndimi buzuye umwuka w'Imana. Imana ifite inyota y'abantu bazaba abadokiteri bayobowe n'imbaraga z'ubumana. Imana ifite inyota y'aba engineer baba abanyabwenge bahanitse kandi bafite umwuka w'Imana. Ntabwo umurimo w'Imana ukoregwa hano gusa, oya, umurimo w'Imana ukoregwa ariho hose. Nagiye gusaba visa mu gihugu kimwe, ngeze hafi ya reception mura n'umuntu usohoka unzi, arambwira ngo uraho paste, abankozeho ntabizi ko umuntu kuri reception yari yanyumvije, yari yumvise ko ndi paste. Ninjiye icambere y'amajyamaje ngo uri umupasiteri, urumva? Nari nzi ko aho hantu nyine umupasiteri atinjirayo, urumva? Ngo yanabyumvishe. Hanyuma mfa kudepoza ndataha, bahise banyima viza kubera iyo mpamvu. Ntabwo bikigezweho kuba pasiteri, nta nubwo bikigezweho kwitwa misiyoneri. Ikigezweho ni ukujya Sudani uri umuenjeniyeri, ukajya gusana ibyangijwe n'intambara, hanyuma abene igihugu ukababwiriza ubutumwa bwiza, nawe ugacura amafaranga. Ni ukujya muri Central Africa muri misiyo ya UN, hanyuma ugakora akazi ariko ukaprofita kugera kuri bene igihugu ukababwira ko Yesu abakunda. Ya kuvura, hanyuma abuvura ukababwira ko Yesu abakunda. Dukwiye kuba umugezi utemba. Dukeneye amavuta atemba. Yansize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Reka mbabwize ukuri, biya bintera ubwoba iyo mbonye abantu batahindutse umugezi utemba, batahindutse. Isirayeli igira inyanja ebyiri, igira inyanja ya Galilaya, ikagira n'inyanja ipfuye yo bita inyanja y'umunyu. Yorodani imena amazi mu nyanja ya Galilaya, Galilaya igakomeza igasuka amazi mu nyanja ipfuye. Hanyuma ikibabaje, inyanja ipfuye amazi yose niho yisuka, ariko iyo ntitemba nta n'ikintu kizima na kimwe kibamo, kuko n'inyanja ipfuye nyine. Nta nubwo yevapora, ntabwo bibaho. Ni inyanja ipfuye, ihora yakira idatanga. Ibigereranywa n'umukristo aba mu rusengero, ubuzima bwe budahinduka, atarahindutse umugezi utemba, agahora yakira indirimbo zose baririmbye hano, ubuhamya, ubuhanuzi, abigisha bose, agahora yakira gusa, akazamara umwaka atazanye umuntu n'umwe kuri Yesu. Ahandi hantu dukwiye kuba umugezi utemba ni mu kubwiriza ubutumwa bwiza. Yesu yaravuze ngo muzahera i Yerusalemu n'i Yudaya n'i Samariya kugera ku mpera y'isi. Ndabizi ko Nyamagabe abantu bose ntibakijijwe. Kuba hari itoro ringana nk'uko tungana, byari amahirwe ko duhindura Nyamagabe tukavuga ngo ubwami bwawe buze. Ariko hari abantu batahindutse umugezi utemba. Reka mbabwire imibare. Isi tuwe na miliyari 8.
abantu bamaze kumva izina rya Yesu byibuze rimwe mu matwi yabo ni miliyari ebyiri gusa. Dufite miliyari esheshatu ku isi bakeneye kwakira agakiza batarumva n'amakuru ya Yesu. Muri izo miliyari ebyiri ama Eglise Evangelique abavutse ubwa kabiri ni miliyoni 500 gusa. Hanyuma kandi no muri zo murabizi ko arimo abatarakizwa neza nubwo basengera mu bavutse ubwa kabiri. Isi ifite inyota, ibisarugwa ni byinshi, abasaruzi nibo bake. Dukeneye abantu bahindutse umugezi utemba bashobora kuzana abandi kuri Kristo. Umva rero mbabwira ikindi kibabaje. Amatorero ya Gikristo irigerageza kohereza abamisiyoneri. Amafaranga yose binjiza 97 n'ibice bitatu akora mu rusengero, bagura ibyuma bakubaka insengero n'ibigaruka gukora iwabo. Amafaranga ajya muri misiyo kuza kubwiriza za miliyari 6 ni 0.3. Subiremo, ntabwo twahindutse kuba umugezi utemba. Muri miliyari 8 zituye isi, abamaze kumva izina rya Yesu ni miliyari 2 ushizemo abantu bose bafite icyo bazi ku izina rya Yesu. Muri bo ama Eglise Evangelique abavutse ubwa kabiri abapantekote ni 1,500,000 gusa. None ubu twicaye hano dukora iki? Rero turakora iki? Mu Rwanda aho dufite umwihariko amatorero yaho amenshi yabyawe n'abamisiyoneri, twebwe twananiwe kuba umugezi utemba byibuze ngo dukomereze Somalia na Sudani na Afghanistan n'ahandi ngo tubabwire ko Yesu abakunda. Ahubwo ibyo dukora byose ni bigaruka kuri twe. Umunsi umwe twari i Yerusalemu twagize umugisha wo kugira umugide w'umukristo. Hanyuma tujya gusura ahantu biciye Stefano, aratubwira ngo muzi icyitorero rya mbere ryazize. Turavuga ntacyo tuzi. Yasize ababwiye ngo muzahera i Yerusalemu, i Yudaya n'i Samariya kugera ku mpera y'isi. Bahita bakora ishyirahamwe ryo gusangira ibyo kurya, bakagira imyumvire itari myiza. Bumvaga nta wundi muntu yakizwa usibye Umuyahudi gusa. Bamara imyaka 20 nta na hamwe barajya. Arabareba aravuga ati mwishi. Bibiliya igizwe n'amagambo 2 makuru: itegeko rikuru n'inshingano nkuru. Areba bishe inshingano nkuru, avuga ati reka nze mbere. Ahita barekuriha akarengane, bica Yakobo, bica Petero, bica abayobozi bakuru, abenshi barabica. Abasigaye barahunga, bamwe bahungira mu majyaruguru ya Afurika, abandi bahungira Uburayi. Tom yapfiriye mu Buhindi ahunga. Nimwanga kugenda ku neza, Imana izashaka inabi, ariko muzagenda. Sinzi mbabeshe, Imana ntigira neza gusa, n'inabi irayigira. Ntidufite amahitamo. Yaravuze ngo nimugende mugere ku mpera. Umugabo umwe yari afite amafaranga menshi, noneho akajya mbona ngiye gusenga, akavuga ngo ariko ngo namwe muri yahuru ngo muzahora mu masengesho, ngo ngiye ngo mbadi bizi, ngo nta mwanya mfite, mucyakora mujye munyibuka. Hashize iminsi Mariya irahomba, ihombye inzu y'abeshya muri cyamunara. Muzi ukuntu yahise ambwira ngo hahandi ngo ujya gusengera uzantwareyo kare kose yazaza. Sinababwiye ngo iyo wanze ku neza Imana igushakira impamvu ituma usenga. Hari ibintu Imana ireka mu buzima bwacu atari ukwitwanga, ari ukugira ngo bitwegereze Imana. Ibyo mvuze murabyumva? Imana igira ukuntu iyo uyibwiye ngo hahantu haratambitse singa ukeneye, ihita igutega ikorosi rituma uza kuyishaka, iragukwensa ahantu hazatuma usenga. Pawulo yagiraga igishakwe wajya gusenga gatatu kose ngo Imana imukize, irambwira ngo ubuntu bwanjye buraguhagije, ndakuzi wewe ibereho gutyo nacu. Reka nkubwize ukuri, ukwiye kubana n'Imana ku neza, ukayikorera ku neza. Ubundi nta kintu kiryoshe nko kuyikorera umeze neza, ufite umugisha, ibintu byose bigenda. Ariko niwanga muri ubwo buryo, Imana izagushakira impamvu zituma usenga. Ntabwo Imana yayibura
ikizakwegereza Imana izagishaka. Yansize amavuta mu mutwe ikombe cyanjye kirasesekara. Birambabaza cyane cyane iyo mbonye abantu badafite umutima wa bene wabo barimbuka. Abantu badafite umutima w'abantu batarakira Yesu, tubana nabo batazaraganwa agakiza nacu, ari abantu baraho gusa tuzi ko bategereje igihano, hanyuma tukumva turanyuzwe, tukumva ntacu bitubwiye. Yavuze ngo yansize amavuta mu mutwe igikombe cyanjye kirasesekara. Amen. Amen. Tugiye kubaho ubuzima busizwe. Ntibigarukire ku gusigwa kw'imbere, bikaza inyuma, bigahinduka igikombe cyuzuye kigasesekara. Reka mbabwize ukuri. Umugisha dushaka, Imana izawuduha kuko igambiriye ko ubutumwa bwiza bugera kure hashoboka. Abongereza bavumbuye umugabane wa Amerika, hanyuma basanga ubuzima bwaho burakomeye, batangira gusenga, bakora ikindi kintu cyiza, bohereza abamisiyoneri. Imana ibasezeranya umugisha kugira ngo ubutumwa bwiza bugere ku mpera y'isi. Indege ya mbere yakozwe yatwaye abamisiyoneri. Imprimere ya mbere yakoze yakoze Bibiliya. Nubwo urubyaro rwabo barimo kwitwara uko bashatse, ariko barabizi ko bari kurya umugisha basekuru bakoreye. Nuko bahindutse ku umugezi utemba. Kuri ubu Amerika irakomeye ku isi binyuriye mu mugisha Imana yahaye abakoreye Imana. Twebwe Imana yaduha umugisha wo kumarika, niba tudafite umutima wagutse ukwigwamo abandi. Dawidi yavuze ngo yansize amavuta mu mutwe igikombe cyanjye kirasesekara. Mwibuke ko Dawidi yatangiriye inyuma y'intama. Yari umwana w'umunani iwabo, yari afitanye ikibazo na se na nyina, ntabwo bamukundaga. Zaburi 27 iravuga ngo nubwo data na mama bantaye Uwiteka yarantoraguye. Bakuru be bagiye mu gisirikare cyo kwa Sawuli, we ajya kuragira intama ahantu muri risque, ahantu hari intare, hari n'idubu. Yiga kwiringira Imana, Imana imuha gusigwa kw'imbere. Hanyuma kugira ngo Imana imuhamye mu muryango, igihe umuhanuzi yaza gusiga umwami, ngo bahise bazana Eliyabu, muremure mwiza. Umuhanuzi amurebye aravangiko, aravuga tumva umwami nuyu. Imana yabaye nk'aho imufata amaboko iramubwira ngo rekeraho njye namugaye, sindeba nk'uko abantu, mwebwe mureba inyuma, njyewe ndeba imbere. N'abandi bose Imana irabagaya. Bigera igihe umuhanuzi Samweli abaza Isayi ngo nta wundi muhungu ufite, we kuri we yumvaga barangiye, ko hari hasigaye akana kari mu ntama atemera atanakunda. Byageze igihe umuhanuzi aramubwira ngo nkurahiye Uwiteka, sindi buge, sindi bunywe, ako nako kataje. Karaza kagitungukiriya. Imana ibwira umuhanuzi ngo nahaguruke mu cyubahiro amusuke y'amavuta, niwe Imana itoranyirije kuyobora ubwoko bwa Isirayeli. Kuko yarasizwe. Ubwo nyine yasizwe aho batamureba, noneho yarasigiwe imbere ya bene se. Mu gihugu cyose cya Isirayeli, umwana w'imyaka 16 bashatse umuntu usizwe ashobora gucuranga, abadayimoni bagahunga bateye umwami ngo bashakisha mu gihugu hose, basanga Dawidi bamuvuzeho ibintu birindwi. N'umugwanyi aritonda, Uwiteka ari kumwe nawe, bamuvuzeho ibintu byinshi, bamujyana kwa Sawuli. Kwa Sawuli ntabwo yari apfuye kujyayo, yaragiye gufata igisekuru. Kubera ko ntabwo wayobora ubwami utarabayeho ntabwo byashoboka, ntabwo wabuze uko bitwara. Imana mutwaye ngo ajye gufata igisekuru yiga uko abami babaho. Hanyuma aracuranga, abadayimoni barahunga. Sawuli ngo aramukunda, amugira uw'umutwaza intwaro. Nyuma yaho yaje kwica Goliyati. Goliyati mutagira ngo yari umuntu yoroheje, yapima metero 3 ujya hejuru,
yari afite igituza gikwiza hafi metero ebyiri, yari yambaye ikoti ry'ibyuma ripima ibiro 70, icumu rye udashizemo igiti ririmo ryapima ibiro 70. Yari umugabo uteye ubwoba, yarahaguruka akavuga ngo Abisirayeli mwese murimbwa, bagahita bajya mu myobo iminsi 40. Dawidi aje yumva Goliyati atatuka ingabo z'Imana, amavuta ahita arakora. Rega nuko mwaje musanga dusinziriye, ariko arumunsi amavuta azakanguka. Amavuta azakora, yansize amavuta igikombe cyanjye kiraseseka. Amavuta azakora. Aravuga ati ariko uyu muntu utuka ingabo z'Imana ni muntu ki? Amenye ibanga ko atakebwe, bivuze ngo Imana ntiri mu ruhande rwe. Ibyago wagira mu buzima nuko Imana yava mu ruhande rwawe, kandi umugisha wagira nuko Imana yari kumwe nawe. Nubwo waba ucishwe bugufi, nubwo waba atakuzi, nubwo ubuzima bwaba butagenda neza, upfa kuba gusa warasizwe, Imana iri mu ruhande rwawe. Umunsi umwe amateka azahinduka, ndabizi neza. Hanyuma bamugeza kwa Sawuli. Sawuli arakareba, akana k'imyaka 16, abakomando bari kumwe nawe bananiwe bamaze iminsi 40 mu mwobo. Avuga ati mwana wanyu unteye umubabaro, uriya mugabo ni umunyentambara, ni umujenerali yabigize umwuga, ntabwo wajya kugwana nawe. Aravuga ati nyakubahwa, reka nguhe ubuhamya. Iyo ndagiye intama za data, akaza idubu, akaza n'intare, ndabikubita nkabyambura umwana w'intama. Sawuli arakanguka ko yasanze mu bakomando bamurinze ntawigeze yica intare. Hari ibintu dukwiye guha ubuhamya. Imana yabanye nawe hashize. Na Goliyati ashobora gupfa nka kimwe cyo mu bindi byapfuye. Umuririmbyi yaririmbye ngo bari yo migisha bizagutangaza ukuntu ari myinshi. Nawe ujye wicara wiha ubuhamya. Ibigeragezo ufite si byinshi ukurikije ibyo waciyemo, kandi Imana yagutabaye hashize. Yacara Imana yawe, wowe gusa ukomeze gusigwa. Amavuta yagumane, ndabizi ko Imana izakugirira neza. Sawuli akora irindi kosa, aravuga ati reka ngutere inkunga, nkwambike ikoti ry'ibyuma n'ingofero n'inkweto, nguhe n'inkota yanjye basuye kugwana. Dawidi azamuye akaguru yumva ntibivamo, ntabwo yari yitoje kugwana byambaye. Aravuga ati mwami wari ukoze, ariko ndagwanisha ibyo namenyereye. Afata inkoni ye n'umuhumetso aragenda. Naje kumenya ko impamvu imyenda ya Sawuli yananiye Dawidi nuko yamwambitse ibyo yatsindanywe amaranye iminsi 40 mu mwobo. Iyo biba bikiza, kuko bitagiye gukiza Abisirayeli mbere Dawidi ataraza. Arige twambika abandi ibyo twatsindanywe, tukabwira abandi urukundo ntago tugira, tukabwira abandi gusenga tutayaherukamo, ukabwira abandi gutanga uri umunyabugugu. Ibitaragukijije nta wundi muntu byakiza. Hakora amavuta, ntabwo hakora imihango. Imbere ya Goliyati ntabwo hakora imihango, hakora amavuta. Aragenda aramwica, amwishe. Ubwo niho ndavuga igikombe gitemba, muhera aho yahereye. Amwishe, bari bamusezeranije ibintu bitatu: umuntu azica Goliyati, Sawuli azamushingira umukobwa we, inzu ya se ntizongera gusora, icya gatatu bazamuha ubutunzi bwinshi. Dawidi baje kumushingira umukobwa wa Sawuli, ariko Sawuli kuko batamuririmbiye ishari rirazamuka, aravuga ngo nzamumushingira b'umutego. Kandi koko nyuma y'iminsi nk'itatu gusa yahise ata umugeni arahunga. Yamaze imyaka 10 mu buvumo bwa Duramu buri haruguru y'inyanja ipfuye, ahantu hataba amazi. Kera mu guhamba bafata imirambo bakayinjiza mu buvumo, ntabwo bacukura kuko ni ku rutare mu mabuye, bayinjiza mu buvumo. Dawidi yigeze avuga ngo Sawuli yantuje mu buvumo hamwe n'abapfuye. Ikintu gitangaje rero, kubera ko yasizwe aho hantu muri ubwo buvumo, ahantu hagoye, niho yandikiye Zaburi nyinshi. Bagenda abantu babana n'Imana, niyo banyuze mu gikombe cyitwa bag, bahindura ahantu w'amasoko. Petit frère ni inshuti yanjye yambwiye akantu ejo kankoze ku mutima. Yarambwiye ngo intare siyo nyamaswa izi ubwenge kuruta izindi mu ijambo, si nayo nini
kuruta izindi nyamaswa. Ariko kubera iki Yesu yigereranya n'intare? Intare ibonye elefa, imbogo, n'inzovu, ihita ibona ibonye ranchi ya saa sita. Navuga ati mbonye ibi byo kurya bya saa sita, ntitege ubwoba n'ukuntu inzovu ingana, ibona mwibigira ibugi. Iyo umuntu yasizwe akabona Goliyati, akabona intare, akabona idubu, ahita abona ubuhamya bw'ejo hazaza, ahita abona indi ntera Imana igiye kumuzamuramo. Yona ntabwo yamizwe n'umukeke cyangwa ifi ntoya, yamizwe n'ifi yitwa barene ipima toni 150 mu nda hayo hangana na hano mu rusengero. Ariko nagira mbabwire ko ubunini bw'inda ifi nibwo bunini bw'ivuga butumwa Yona yakoze. Yaravuze ngo hasigaye iminsi 40 igihugu gikirizwa umunsi umwe n'inyamaswa ziriyiriza. Ubunini bw'ikigeragezo nibwo bunini bw'umugisha. Iyo umuntu yize primaire se yajya gusaba akazi hamwe n'uwize kaminuza ntabwo bivamo. Uko utinda ku ntebe y'ishuri niko n'umushahara nawe uzaba uziyongera. Abantu b'Imana iyo basizwe bagira amaso atagarukira kuri Sawuli, atagarukira ku ntare gusa n'idubu, ahubwo areba hiye. Yesu yarengeje amaso umusaraba abona ibyishimo Imana yamushize imbere, ntiyita ku isoni z'umusaraba. None ubu amavi yose arapfukama, indimi zose zihamye ko Kristo ari Uwiteka. Ikintu twazize ni ukudasigwa gusa. Iyo wasizwe amaso arahinduka. Bibiliya avuga ngo uburetwa buzamagwa no gusigwa. Umunsi haje gusigwa, umunsi amavuta yatembye, uko amaso yacu areba bizahinduka. Nimurebe ubutaka butukura, dushobora kuzabona abana basizwe bakamenya ko umunsi harimo diyama tutari tubizi. Ntabwo smartphone yakozwe n'abarokore, na Google ntabwo yakozwe n'abarokore, n'abantu gusa Imana yahaye ubwenge. Twebwe urubyiruko rwacu ruzamara iki? Turakijijwe, dufite n'umwuka wera. Urubyiruko rwacu niki ruzamara? Niki ruzavumbura baza? Ntabwo umwuka wera agarukira kukuririmba hano musengero. Oya, dukeneye abantu bafite ubwenge, dukeneye abantu barenga iby'isi igenderaho, bakagira ihisho rigwa riva ku Mana, hanyuma ibyo bikazana ubwami bw'Imana mu isi. Bitari ibyo, isi izatugenera uko tubaho, izadutekerereza ibyo ishaka, kandi dufite byose ntacyo Imana yatwima. Kubera ko ntidusizwe gusa, ntabwo dusizwe. Hanyuma reka soreze kuri Dawidi. Amavuta yaratembye nyuma yaho muri ubwo buvumo bwa Duramu. Abantu bamusanzeyo bari imfubyi, abahigwa, abanyamadeni, abafite intimba mu mutima n'abinuba. Izo nshuti yagiraga nta muri sansiye, nta mucuruzi, nta muntu muzima ari kumwe nawe. Ariko leadership aho ibera nziza, ndavugiye gikristo, abo bantu bacishwe bugufi bameze gutyo, yarabatereninze abahindura mu ingabo zikomeye za Isirayeli. Umunyantege nke muri bo agatsinda abantu 100, umunyambaraga agatsinda abantu 1,010. Kugeza uyu munsi nta musirikare wo kwisa arapfa kubishobora, nubwo bafite ikoranabuhanga. Bibiliya ivuga ngo mu minsi y'imperuka, mu gihe cy'ingoma ya Mesiya, umunyantege nke azamera nka Dawidi, umunyambaraga azaba nka marayika w'Imana. Cyangwa ubu byose bukaza nk'ihari, azongera kubona abantu bazamuka imisozi buzuye ubuntu bw'Imana, bagira ihishurirwa, ubuzima bugahinduka. Hanyuma Imana ibonye ko ari uwo kwizerwa, yashoboye guhindura abo bantu. Imana ihita imuha imiryango 2 arayiyobora. Imana ibonye ari uwo kwizerwa imuha igihugu cyose. Igihe yayobora igihugu yaricaye abantu bazagira umugisha wo gusura mu Isirayeli. Mu myaka 300 ishize Dawidi mu nzu ye harimo tuwarete ya siege. Mumva ukuntu yari umuntu uzi ubwenge. Dawidi yari umunyabwenge, yari azi gusigwa icyo bivuze. Igihe isanduku y'isezerano yataha, kare yabaga ishiro itashe ajya kwicumbikira
Yerusalemu ategura abaririmbyi ibihumbi bine bajya bije ya leta ibikoresho byo gucuranga byo yarabyikoreraga yari umuhanga wo kubaza bene ibyo abo bantu bakabaho baririmba amasaha 28 bigeze baririmba ubwiza bw'Imana buramanuka abatambyi bananirwa kwinjira mu ihema bavuga ngo turagushimiye kuko uri mwiza imbabazi zawe zihoraho iteka nico bakoraga gusa hanyuma umunsi umwe ngo aricara muri iyo nzu nababwiye nziza iracahari ibisigazwa byayo biracahari arayireba aravuga ngo ni gute nshobora kuba mu nzu nziza y'imyerezi isandugu y'Imana iba mu ihema hanyuma atangira kwegeranya ibikoresho Imana ituma umuhanuzi arambwira ngo genda umbwirire Dawidi ngo uramutangaje ngo kuva kuri Abisirayeli muri Egiputa ngo bamutuza mu ihema ngo ryamusaziraho ngo bakamwimurira murindi none wowe agukwi inyuma y'intama ejo bundi utekereje kumwubakira inzu aravuga ngo ndagusezeranira ko utazaburaho kugusimbura ku ngoma mu rubyaro ahantu nzaguhaho gakondo nzaguha ubutunzi mubwira ngo nsezeranye nawe isezerano ry'imbabazi zitazarangira birasa nkaho Yesu yaje mbere yo kuza kuko niwe mbabazi hanyuma yaramubwiye ngo nzaguha izina rihwanye n'ijya bakomeye bo mu isi muri Isirayeli yose ahantu harinzwe kuruta ahandi ni kumva ya Dawidi hari abatambyi bahahora amasaha 28 basenga kubera ko yamusezeranije izina rihwanye n'ijya bakomeye bo mu isi indi miryango yose yari ibagiranye ariko umuryango wa Dawidi umuryango w'Abayuda uracahari erega nta nubwo umugisha uzagarukira kuri twe yandeba abanyacanga ubu bari i Kigali bagira ngo ukuboko kwabo kurimo zahabu nubwo yacuruza itaka arunguka bafite amavuta y'amafaranga kubera ko basekuru barasenze Imana ibavugaho umugisha none abana bawo umugisha wabasanze i Kigali n'abadakijijwe Imana yabatuyeho umugisha imbuto tubiba nta nubwo amasezerano azagarukira kuri twe bizakomezanya n'abuzukuru n'abuzukuruza kugeza ku buvivi Imana igirira imbabazi abayikunda kugera ku bisekuru bine iyo dusenga iyo dukiranuka iyo dukorera Imana ntabwo bigarukira kuri twe cyakora naje hano ndebye urusengero nibuka ko nka bibiri mwarutangiye ryari mushumba urusengero mwarutangiye ryari karame 2019 2016 nibuka ko muri 1986 na 7 nkizwa twubaka urusengero turi abantu 30 batambaye inkweto twabigenza gute twazaga aho baduhaye ikibanza tukagisiza n'amaboko yacu hanyuma umuntu wese aje gusenga akaza yikoreye ibuye ayo mabuye niyo twagira fondasiyo hanyuma tugahita tumanuka mu gishanga tukajya kubumba amatafari tugakora amatanura nk'ane abiri tukayagurisha akavamwo sima hanyuma andi abiri tukazamura mu kibanza kubuntu abafundi bazi kubaka bakavuga ngo tuzakora ibyumweru bitatu iwacu icyumweru kimwe tuzagitangaho icya cumi abakristo bagahita bazana ibiryo bakaba n'abayede twubatse ibisengero binini i Burundi binini nta faranga na rimwe dutanze none dufite abantu muzanye ariko umufundi w'ubuntu mu Rwanda Imana ishobora kuba yicuza kuba yarakwigishije n'igifundi byibuze ndabizi ko ibyicuza ntabwo byumvikana ko kuva 2016 twaba tutagiye usenga kugira uyu munsi byaragenze biteze ntabwo bibaho nuko tudafite imitima ikwigwamo Imana ariko njyewe ntanuwaturenganya kuko basogokuru bacu basengeye Imana mu ndaro y'abazimu kari akazu kagondagonze hanyuma kandi we aba mu nzu nziza nyine tuzi ko Imana iba ahantu haciriritse Dawidi yigeze guhura na marayika arimo kwica abantu cyangwa yari yabaza Abisirayeli hanyuma asaba intama Ornani kugira ngo atambire Uwiteka igitambo aramubwira ati mwami nazi guhera ubuntu mugiye gitumereye nabi umwami aramubwira ngo
biragahera sinatambira uwiteka ikintu kitafite icyo kintwaye ikitanyeganyeje umutima wawe n'uwimana ntikizawunyeganyeza ikintu cyose utanze umutima wawe unyeganyeza imana nijya kukwishura nayo wayo uzanyeganyega Aburahamu yagiye gutanga umwana wayo umwana we Aburahamu Isaka imufite ari umwe mu ijuru barimo kwasista icyo gikoko ko kigenda yagenze ibirometero 80 kuva aho yari atuye kugera aho yagiye gutambira kuri Moriya n'urugendo rw'iminsi itatu yari umusaza w'imyaka 120 hari intama inyuma yawe yo gucungura Isaka Imana iravuga ngo ntabwo umuntu yampiga ubwo atanze umwana we ari ikinege nanjye ngiye gutanga uwanjye reka nkubwize ukuri ntabwo dukwiye gukinira muri ibi bintu ababikoze neza byabahesheje gusigwa byabahesheje umugisha hanyuma babikinyemo ntacu bungutse reka ngaruke kuri David mu nsengero zabayeho zihenze zitazongera no kubaho mu rusengero David yasize yegeranyirije ibikoresho nta nzu ku isi izaboneka ihenze nk'ubwo rusengero hagati y'itafari n'irindi harimo zahabu igishahuro c'imbere cyose cyari zahabu impamvu barurimbuye bakarugeza mu mizi hasi nuko bashaka gutwara mwiyo zahabu reka mbabwize ukuri ntabwo dukwiye gukora Imana ibintu bikiriritse nuko tutamenye icubahiro cy'Imana n'imbaraga zayo n'ibintu Imana n'ubugari bwayo n'ubushobozi bwayo uramutse ubyakiriye muri wewe icubahiro cy'Imana kiraremera yansize amavuta mu mutwe igikombe cyanjye kirasesekara na n'uyu munsi kiracasesekara Imana yabwiye yarigiye guhana nka Salomo nambwira ngo ya ukubwa umukambwe Dawidi zakugirira neza ye gukora ibintu bizatuma Imana yibuka abana bawe basi kadusenga buri impamvu wabeshe bikemera ukiba bikemera ukangana bikemera bya bindi byose ukora ukumva biroroshe nuko habuze gusiga iyo dusizwe intambara ziragabanuka David yari umuhanga yarazi gusiga amahembe intama amavuta zagenda kugwana ntizicana impamvu twicana nuko nta mavuta hari impamvu uvugana nabi na madamu wawe impamvu nta bumwe buhari mu bizera impamvu bitagenda nuko habuze amavuta amavuta naza ubuzima buzoroha icyakora itara itagira amavuta ntijyaka imodoka itagira amavuta ntigenda ariko umuririmbyi udaheruka amavuta arihandagaza akaririmba umuntu udaheruka amavuta ashobora kubwiriza bikemera sinzi izo mbaraga aho tuzikura gusigwa n'ubuzima ukwiye kurenga twe ugatemba ukagira hirya unamisha amaso dusenge yansize amavuta igikombe kiraseseka hari umuntu yumva twasengana ngo haguruke mwanya we avuga ati mu by'ukuri nkeneye gusigwa ubuzima bwanjye bugahinduka nkeneye gusigwa urugo rwanjye rukagira amahoro nkeneye gusigwa ejo hazaza akagira icyerekezo waba uhari ngo dusenge Mana ya Aburahamu na Isaka na Isirayeli Mana yacu turagushimiye Dawidi yaravuze ngo yansize amavuta igikombe cyanjye kirasesekara watangiye umubera umwungeri umujyamisha mucanya cy'ubwatsi bubisi muyobora ku migezi idasuma hanyuma aravuga ngo nubwo nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose kuko Imana ari umufatanyabikorwa nanjye aravuga ngo yansize amavuta mu mutwe ntabwo byari bikiri kuri wenyine ahubwo byari bigiye muri public noneho bigiye mu bandi abantu bamenye uwagomba kubaho kuko asizwe uduhe kubaho ubuzima busizwe mana uduhe kubaho ubuzima busizwe mana uduhe gusigwa tworohe mu mibanire yacu n'abantu uduhe gusigwa tugukorera ibintu bitavunanye abantu benshi baruhiye mu nzu yawe bagukorera b'imyoza bagukorera badafite amahoro twifuza kubaho ubuzima busizwe duhe kubaho ubuzima busizwe mwami uzabukoze mu izina rya Yesu